Rugangura, reka bari udusoreza noneho. Rugango aradusoreza, ushyiremo Reka bari igitego. udusoreza. Ubwo se harajyamo ikihe kipe ra? Okay, umva, mwumve, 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 kugira ngo atabatera umutima mubi, agiye guterekamo igitego Ngo cya cy'Amavubi. Cristiano Ronaldo cy'Amavubi. Ngo cy'Amavubi. Cy'Amavubi. Sawa, reka ashyiramo Cy'Amavubi. icy'Amavubi. Okay. Axel, Twagiye. ujya kudusoreza, ubwo twe Shyiramo twagiye. Amavubi. Attention, umupira inyuma gatoya cyane kwa Musinzi Ante Jimmy, contrôle neza cyane, umupira inyuma gatoya cyane kwa Fitina Ombolenga mu ruhande rw'iburyo, barazamuka gahoro gahoro, umupira hagati mu kibuga kwa Djihad Bizimana Jidro capitaine. Attention, arazamuka, aho umupira kwa Ndariya kwa Casemiro, Mugisha Bonheur arazamuka mu ruhande rw'ibumoso, umupira kwa Mugisha Gilbert. Attention, barafinda, size umupira inyuma gatoya cyane. Attention, size umupira kwa Jidro, Jidro shyira imbere gatoya cyane. Attention, nshuti imbere y'izamu, nshuti inoso, go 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 go! Nshuti inoso! Amavubi, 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 Amavubi 1, ikipe y'igihugu ya Benin 0. Murakoze cyane. Asante. Murakoze cyane, baza kumureba aho ngaho. Yego, okay, studio, murakoze kuma ijambo. Amazina ni Kranisange Fe aka Gariso Bomba Shokora gutoka Mudende. Reka turebe umupira utangijwe na Kadima Ndiaye, kubita imbere gatoya kwa Mwerekeve, Mwerekeve subiza inyuma Shyiramo gatoya. igitego. Reka turebe ishoti, Foronganye, Foronganye, bobobo, Foronganye, poto, Foronganye, goal! Yemwe, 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 kabaye, kabaye, kabaye! Amateka yisubiyemo, niboneye Rigani Rugaju ku maso kabisa, rwose ndapfukamye imbere yanyu, namwiboneye. Amashyi menshi cyane. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Toto karanyu. APR itangirana umupira mu kibuga hagati. Reka turebe, cumeka pasi n'ibizi Ramazani Zamani, cumeka pasi gatoya kwa Mugisha Gilbert, barafinda, cumeka pasi kwa Denis Omet, Omedi cumeka pasi gatoya kwa Watala, Watala arakwica, Watala iso, gol, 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 gol! Jibril Watala kutoka nchini Burkina Faso akatingisha nyambo, akaandika bao la kwanza APR, APR 1, Rayon Sport 0. Murakoze cyane, murakoze cyane.